Umutungo kamere mu Rwanda, imicungire, imikoreshereze yawo. Mbifurije kugira intangiriro z'umwaka nziza nshuti mudukurikiye. Mumaze kubimenyera ko muri uyu mwanya tubagezaho ikiganiro umutungo kamere mu Rwanda. Ikiganiro cy'ikigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda kigamije gusobanurira abanyarwanda akamaro k'umutungo kamere u Rwanda rufite, haba umutungo kamere w'amazi, ubutaka ndetse n'uw'amashyamba. U Rwanda ni kimwe mu bihugu uyu munsi bibarizwamo imishinga n'ibikorwa bigamije guhangana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere. Iyi mishinga irimo ishamikiye kuri leta, ishamikiye ku miryango itari iya leta ndetse n'iy'abikorera. Ibikorwa bikorwa n'iyi mishinga ndetse n'ibindi bikorwa bya leta y'u Rwanda mu kubungabunga ibidukikije no kurwanya ingaruka zikomoka ku mihindagurikire y'ikirere byatangiye gutanga umusaruro hirya no hino mu gihugu, mu bice byakunze kurangwa n'izuba rikomeye ndetse n'imyuzure biturutse ku iyangirika ry'ibidukikije ndetse no guhindagurika kw'ikirere by'umwihariko. Mu kiganiro umutungo kamere mu Rwanda uyu munsi, turi mu ntara y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Uburengerazuba mu turere twa Nyabihu na Musanze, aho umushinga RV3CBA wa Minisiteri y'umutungo kamere wanyujwe mu kigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda wakoze ibikorwa bikomeye byo guhangana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere. Uyu munsi imirenge ikorerwamo n'uyu mushinga yari yarashegeshwe n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere, ubu yatangiye kongera kwiyubaka no kubona inyungu mu bikorwa by'uyu mushinga. Muri iki kiganiro turibanda ku bikorwa by'uyu mushinga mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze no mu mirenge ya Jenda, Jomba, Karago, Kintobo, Mukamira, Rambura na Rurembo yo mu karere ka Nyabihu. Utundi duce twabayeho igihe kinini mu ngaruka zo guhindagurika kw'ikirere ndetse abaturage baho babaye muri izi ngaruka kugeza mu 2014. Ikibaya cya Mugogo mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze cyahoze gituyemo abantu, ariko kuva mu 2004 cyatangiye kujya cyuzuramo amazi ku buryo abari bahatuye bose bimutse nyuma yo gusenyerwa amazu. Uyu munsi umushinga RV3CBA wafashije aba baturage gutunganya ubutaka bw'iki kibaya ku buryo basigaye bahinga bakeza. Muri iki kiganiro turi kumwe n'abahoze batuye muri iki kibaya, ubu bagihingamo kandi bakeza kubera ubufasha bw'uyu mushinga. Turaganira n'umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imari n'iterambere ry'ubukungu, Madame Mukaminani Angela. Araduha ishusho y'ihinduka ry'imibereho y'abatuye imirenge y'akarere ka Nyabihu ikorerwamo n'umushinga RV3CBA. Turaganira kandi na agronome w'uyu mushinga ukorera mu Majyaruguru y'Uburengerazuba bw'u Rwanda, Bwana Nshuti Theophile. Araza kugaruka ku buryo bakoresha mu guha umusaruro ubutaka bwangijwe n'ihindagurika ry'ikirere. Aha turibanda ku kibaya cya Mugogo mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze. Muri iki kiganiro kandi turaza kwakira umuhuzabikorwa w'imishinga ikorera mu kigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda, Bwana Ngabo Nziza Prime. Aragaruka ku bikorwa uyu mushinga umaze gukora muri rusange ndetse na gahunda z'ibikorwa bafite mu gukomeza gufasha abaturage kutagerwaho n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere, cyane ko umusaruro uyu mushinga watangiye kugaragara. Izi nizo ngingo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Reka mbibutse ko icyari kiganiro umutungo kamere mu Rwanda, ikiganiro mutegurirwa n'ikigo cy'umutungo kamere mu Rwanda. Ngiye kukibagezaho, ndi Ismael Mwanafunzi. Mu myaka itatu ishize, abari baturiye ikibaya cya Mugogo mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru bemeza kuko hari hameze icyo gihe batatekerezaga ko umunsi umwe hazaba ahantu ho guhinga imyaka kandi kera. Amazi yaturukaga ku misozi ikikije icyo kibaya yari yarahakoze igisa n'ikiyaga, ku buryo abahaturiye bakekaga ko hazaba ikiyaga gihoraho bitewe n'uko ayo mazi atajyaga kama. Ubundi mu gihe mbere yaho amazi atariyuzura, hano hose zari insisiro cyangwa se icyo bita imidugudu. Noneho amazi akimara gutera kuza, urukona amazi yahise asenyuka, ikibaya cyose kiruzura. Kimaze kuzura biba ngombwa yuko ndetse kugira ngo abantu batambuke bacishaga mu bwato kugira ngo abantu bambuke baje hehe mu misozi y'iraruguru.
hataraza umushinga ntabwo byari bishoboka hano ibibare byari byarazibye noneho nta migende yari irimo twari dufite umugende umwe principal gusa waraje uje noneho maze kuzuza ibisuri maze kuzana ibisuri byikubita mu bibare ibibare byose biraziba bangombwa ko amazi noneho ahita asandara mu mirima y'abaturage umushinguje wadushishikarize kuza guca imigende ndetse no kuzibura ibibare urabona ko ubu ngubu urukona ko aha hantu hatangiye gukamuka kubona ko amasaka arimo nta kibazo abandi dusaruye ibirayi ndetse n'imboga hatwe nk'ubu ngubu twiteza imbere kubera ko udufaranga dukoreramo dutuma tubona gasabune dutuma tubona udufaranga tukujana n'abana ku ishuri mbese muri rusange usa uyu mushinga udufatiye runini cyane baraduhemba nta kibazo ahantu huzuraga amazi amazu gagasenyuka iki cyose cyari urusisiro amazi gaza kuhuzura ariko aho uyu mushinga utangiriye kuzibura ibibare no gukora imigenda amasaka bamwe barahinze n'intabire zimwe ziri gutegwa ibirayi ni umushinga kurwanya imihindagurikire y'ibirere y'ibizi turakoraga tugahembwa ni mu mirimo yacu ariko turakoraga tugahembwa kubera yuko tuba turi kuzibura ibyo bibare n'imigenda inyungu twashoboye kubonamo ni uko ari gushobora gukamuka amazi tugaba turi guhinga atari ko byari bimeze mbere twe turangije imyaka umunani tudahinga ariko buno turi guhinga ubwo umushinga guri kudukorera cyane turi gushima n'abakozi b'ubwo umushinga bashoboye kutuzanira ubwo umushinga ngo dukoremo umushinga abaturiye igishanga cya mugogo bavuga wabafashije cyane ni RV3CBA umushinga wa Ministeri y'umutungo kamere ukorera mu kigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda waje mu turere twa Nyabihu na Musanze bitewe n'uko twakunze kugaragaramo ingaruka nyinshi ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere nk'ibiza bitandukanye inkangu isenyuka ry'amazu imyuzure yibasiraga imyaka y'abantu n'ibindi ikibaya cya mugogo cyakozwemo akazi katoroshye ko gucukura no gusibura ibyo bizwi nk'ibibare bifata amazi y'imvura aho kugira ngo yuzure ikibaya ubu kirimo gutanga umusaruro ukomoka ku buhinzi kugira ngo habe hameze gutya nk'uko mubibona hari imirimo itandukanye tumaze kuhakora harimo gutunganya imigenda izayobora amazi hakabamo kuzibura ibibare bimwe bitwara ayo mazi murabibona ahanini cyane cyane ibintu by'isuri biterwa n'imihingire y'abaturage iyo abaturage bahinga nabi bituma byongera isuri ni mu rwo rwego twigisha abaturage uburyo bagomba guhingira ntibakore kuri ya migenda ntibayangize no mu misozi icungamiye ahangaha bakarwanyayo isuri noneho ya suri yazaga ikaba yafunga bya bibare bigahagarara noneho no kugira ngo tugabanye isuri ijya mu bibare kuko twabonye ko ikintu kinini gituma hano hantu huzura nuko amazi yazanaga isuri yavuye mu misozi ikaza igafunga ibibare ubwo twafashe uburyo tugomba kurwanya isuri aho hantu ituruka noneho no muri iyo migenda twakoze tugashyiramo amacheque dam agenda agabanya yasuri isuri ikagenda isigara inyuma noneho tugategura n'abakozi bahoraho bagenda bavana yasuri muri ya migenda nk'uko mwagiye mubibona usibye ibikorwa by'uyu mushinga byishimirwa n'aba baturage hari n'ibindi bigamije kurinda abaturage ingaruka zihindagurika ry'ikirere byakozwe nk'uko tubibwirwa n'umuhuzabikorwa w'imishinga ikorera mu kigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda hari no gufasha abaturage kongera ubumenyi mu byerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere hari kubafasha guhanga imirimo igabanya ubwishyu bw'abaturage batungwa ahanini no guhinga kuko uko bahinga ubutaka butaruhuka nabwo ntibufatana ku buryo nabwo buhangana n'amazi menshi aterwa n'imvura hari gufasha urubyiruko rudashoboye rudafite ubushobozi mu byerekeranye no kubona nk'ibikoresho bakoresha iyo barangije amashuri y'imyuga hari gufasha abaturage gukoresha neza amafaranga amwe baba babonye mu mirimo ijyanye no gufata neza amazi n'ubutaka
kuko ahanini iriya mirimo yose ikorwa haba imusozi cyangwa mu bishanga ikorwa n'abaturage. Ibyo byose rero ni ibintu byunganira ubushobozi umuturage bwo guhangana n'imihindagurikire y'ikirere n'ibihe turiho turagenda duhura nayo muri iyi minsi. Ibi bikorwa byose bikorerwa mu baturage kandi bigakorwa n'abaturage ku nyungu zabo. Iyi ni ingingo igaragaza imikoranire iri hagati y'uyu mushinga n'inzego z'ubuyobozi za leta mu gushyira mu bikorwa aka kazi. Dukurikije ibibazo twari dufite mu gihe gishize kibiza, aho imvura yagwaga bitewe n'imiterere y'akarere, imisozi, ubutaka bwaho buroroshye, imvura yagwa igatembana bwa butaka mu bibaya bigatera imyuzure, amazi akagenda, abantu bagahunga bakava mu byabo. Byari ikibazo gikomeye cyatumaga rwose twari tubangamiwe cyane n'ikibazo cy'ibiza. Ntabwo ari ibyo gusa kandi ndetse byashoboraga no kutujyana mu bukene, ko uko imyaka iza imvura igenda itwara ubutaka, umusaruro wabonaga yuko wagendaga ugabanuka ku buryo bugaragara kuri iriya misozi. Hari ibikorwa rero umushinga wakoze cyane, ndavuga nk'amahegitari amaze gutunganywa amaterasi, yaba ari amaterasi ndinganire, yaba ari amaterasi yikora. Ibyo bikorwa biragaragarira buri muturage wese, ku buryo mobilizasiyo y'ingufu twashyiragamo mbere kugira ngo batange ubutaka bwabo bukorwemo amaterasi, bitewe n'uko bari kugenda babona ingaruka nziza. Ubu ngubu rwose urabona ko mobilizasiyo ntikitugora cyane, ibikorwa birimo birivugira. Ibyo rero byaradufashije kuko ya masuri yamanukaga kaza gusenya mu kibaya, abantu bakava mu byabo ndetse bamwe bakatakariza ubuzima. Ayo masuri turimo twahanganye nayo, ingaruka nziza ziragaragara. Ubu nta kibazo cy'amasuri gikomeye tugifite mu gice bamaze kudukorera. Mu bikorwa by'uyu mushinga hibanzwe cyane ku bikorwa byo kurengera ibidukikije nko gukora amaterasi y'indinganire, kubungabunga imigezi n'ibishanga, gufasha abaturage gukora indi myuga itari ubuhinzi, kubakira imiryango igera kuri 200 yakuwe mu manegeka n'ibindi. Umushinga RV3CBA unashishikariza abatuye aho ukorera gufata amazi y'imvura, gusibura imiringoti yaciwe mu mirima, guhinga kijyambere hitabwa ku bihingwa bishobora guhangana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere, kwirinda gutura mu manegeka ahubwo abantu bakajya mu midugudu, ndetse no guhanga indi mirimo itari ubuhinzi hagamijwe kugera ku iterambere rirambye. Mu rwego rwo kongerera ingufu izi gahunda zigamije iterambere rirambye kandi, uyu mushinga urateganya ibindi bikorwa byinshi muri uyu mwaka w'2016. Ubu igikurikiraho uretse ko twanagitangiye nicyo gufasha abaturage kujya mu makoperative. Byaratangiwe, hari amakoperative y'ubuhinzi, hari amakoperative y'ubworozi, hari amakoperative y'ubukorikori, hari amakoperative y'urubyiruko, hari amakoperative y'abakora urubyiruko rukora imyuga inyuranye. Ibyo byose ni akazi kadutegereje tugitangira, tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo umushinga nujya kurangira muri 2018, ubwo buzima bwo gukorera mu makoperative, bwo kubungabunga ibyagezweho byo kubyaza umusaruro ibyo bagezeho, buzabe bwaragiye mu buzima busanzwe bw'umuturage. Ibi byose bizagerwaho ari uko habayeho ubufatanye n'abatuye mu bice uyu mushinga ukoreramo, abagenerwa bikorwa ndetse n'abaturiye ibikorwa by'uyu mushinga. Rero bahamagarirwa kubungabunga ibi bikorwa kuko biri mu nyungu zabo, kandi aho byamaze gukorwa izi nyungu zamaze kugaragara. Reka tubibutse ko umushinga RV3CBA ari uwa Minisiteri y'umutungo kamere, ushyirwa mu bikorwa n'ikigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda, ugaterwa inkunga n'ikigega cy'umuryango w'abibumbye cyita ku bidukikije Adaptation Fund. Nshuti bakunzi mudasiba kudukurikira, by'umwihariko abo twabanye muri iki kiganiro, reka icyo uyu munsi tugisoreza mbibutsa ko icyari ikiganiro cy'ikigo gishinzwe umutungo kamere mu Rwanda. Ushobora kandi kudusura ku rubuga rwa interineti www.rnra.rw. Njye wabagezaga iki kiganiro ndi Ismael Mwanafunzi. Mu
umutungo kamere mu Rwanda. Imicungire